Tanga pasi hariya, ashaka Mohamed Keyune Bisira Ndora, umupira arawutanga ariko kura neza cyane, contrôle n'igituza. Barafinda afite umupira, asubiza Ruboneka, kura neza cyane, byinjiwe. Murangamirwa Serge arakontorora neza, Ruboneka subizamo, Watara, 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 Watara! Epi, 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 yes! Mu bicu, mu bicu! Yitwa Sheikh Jibril Watara, mwite Terminator. Ese uyu musore ni Haaland w'umunyafurika? Ese uyu musore ni umucunguzi Imana yoherereje perese? Ese uyu musore niwe marayika murinzi waje kurinda APR kugira ngo ishema ryayo ridatakara? Ese uyu musore niwe byiringiro bya nyamukandagira? Iyi ni intare ndetse iyoboye izindi, ni intare ku rugamba, ifata rimwe mu gakanu. Ni imari, ni imari, ni imari, ni imari idasanzwe. Uyu musore agurutsa stade y'Ingoma, uyu musore atuma stade umukara n'umweru ushashagirana, uyu musore aganisha perese ku gikombe cya shampiyona. Uyu musore ni Imana, ni Imana, ni Imana, ni Imana yamwohereje. Nibakubwira impano y'Imana, nibakubwira Imana iturutse mu gihugu cyo mu ijoro, nibakubwira byose by'ikipe, uzumve Shehe Jibril Watara. Hello Burkina Faso, hello, hello Rezetaro, hello! Hejuru, hejuru, hejuru! Mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu, mu bicu! Ni ikipe ya perese yitwa Ruboneka Jean Bosco, médiateur calibrateur, médiateur amplificateur, médiateur emblématique. Terura imari, arabanza arayikontorora, arayinobagiza, arayikirigita, arayikaresa bébé, caresse bébé. Arangije areba neza cyane, perte de balle, telefone neza cyane y'umunyaburukina Faso yitwa Shehe Jibril Watara, aramubwira ati: "Kurikira Mariaba." Ni gute ikipe irwana no kumanuka igira top scorer kabiri yikurikiranya? Aravuga ati: "Tabara, tabara, tabara!" Tegereza, imari ayishyira muri target, ni umurashi mwiza. Hamagara Kimihurura ati: "Mutegure igikombe kizajya." Hamagara mu majyepfo, hamagara mu majyaruguru, hamagara iburasirazuba, hamagara iburengerazuba, ndetse n'i Nyarugenge ati: "Muri tayari?" Ati: "Mwitegure, niba tuzajya mu mahoro simbizi, ariko mwese ihuriro ni kuri match yo gusaka Musanze." Arangiza depozamo, tsinda igitego cya Prasoma, umuzamu nzana Iniya Sebine. Arangije atanga abagabo, arangije amara akazi ke karananirana, undi ashyira deuxième poteau. Yes! Cucuma, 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 cucuma be! Titiza, titiza, titiza abanyamuhazi hano iburasirazuba bose kimya. Akazi gakoze n'umwana ukomoka hano yitwa Ruboneka Jean Bosco, Ruboneka w'Abanyarwanda, intare cyane, intare y'umugara. Arangije telefone intare nkuru, terekamo, cucumamo, titizamo, cucuma hamwe, kunda ibitego 12 kuri Shehe Jibril Watara. Ariko uyu rutayizamu nasanzwe api epi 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 epi, ibwira Murera ati: "Amarira mwaririye mu Bugesera. Turongera amandi, turongera amandi, ariko APR yaje yikwiza abafana n'iryaguye, ati nakubona umufana ungana utya ngo atahane agahinda. APR FC 1, Muhazi 0. Ouattara, APR. Yemwe, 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 yemwe! Dore ngo umwiryane arawuteza mu badefanseri n'umuzamu w'ikipe ya Muhazi, bamwita Djibril Ouattara. Arabanza arapfukama, akora icyo bita gusali, arasenga, abwira Imana ati: "Allah subhana wa ta'ala, icyubahiro kibi cyawe, izina ryawe rishyirwe hejuru cyane kuruta ayandi mazina yose. Niwo mbashisha ukanshoboza, umpaye gutsinda igitego cya 12 muri shampiyona, kikaba ari igitego cya mbere kuri match ya APR na Muhazi." Abafana ba APR bati eee, bati eee, bati eee. Umva amajwi yabo gatoya, amasegonda 2, umva ukuntu bameze, umva umurindi wabo hano, iyumvire. Nyamukandagira ikaba ikoze ibintu bibi cyane, ivuga iti: "N'inzozi niba hari n'izo mwari mufite bareyo, muzisubize kabisa aho zari ziri." Gutakaza n'ibiza koroha hano. APR iterekamo icyambere cya Djibril Ouattara, pasi iturutse ku ruhande, Axel, hagana muri kona. Nibyo. Umupira uza ugendera hasi, communication igenda nabi hagati y'umuzamu n'umudefanseri wambaye nimero 5. Baro umusore Djibril Ouattara ayitega ikirenge kumwe kabisa, akamamiye umuntu akaruza isosi, atezeho ikirenge gusa, agapira karaza kikozaho, karidaha, karagenda kikoza mu nshundura, nazo ziravuga ziti: "Nta kindi nakora ni ukunyeganyega, baro yamaze kungeramo." Ziranyeganyega byahatariye. APR 1, ikipe ya Muhazi 0. Kabisa.